nibyo nicayemo One Nation Records. Uyu musaza arihariye, akora udutendo tukemeraye. Uyu ni papa genderwa barafinda. Yavuze ko azashakira abashiki bacu abagabo. Uyu mugabo aranyemeza nkumirwa yubu. Barafinda ndakwemera tu. Ukora byishinja nkemera wa. Ibiro byawe bigendanwa nibyo nicayemo. One Nation Records. In my backbone. Okay. Hano hasi muri iyi mobile office yanjye bayita mobile office nibiro ngendano uri bubikenere nabyo ndi bukore mu nganzo mbereke.